Yes, reka nizere ko mumeze neza, reka nizere ko mukomeye muri amahoro mwese mudukurikiye, abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, reka nizere ko mukomeye cyane, abadukurikiye muri mu Rwanda namwe ndabishimiye, ndabasuhuje cyane, mbifurije amahoro y'Imana, udukurikiye muri ibintu bitandukanye, nyagasani naguhera umugisha mu byo uri gukora, ni Baraka TV nk'ibisanzwe, ni Albert Niyonsaba, kuri mikro, turi kumwe n'umuntu, kuri kamera mwamaze kubona, umutumirwa tugiye kuganira nawe none ni bya biganiro bisanzwe bwa buryo dusanzwe dukoramo reka tumuhe ikaze atangire atwibwiramo amatora bakiriye yego murakoze amazina ni Irahari Aline akaba mbashimira ko mwemeye ko dufatikanya iki kiganiro uzi ko twitwa ni Baraka TV ego ndabashimiye kuko mwemeye gufatikanya nange iki kiganiro Baraka TV imana yo mwijuru ibahereze umugisha turabakiriye ego nababwiye ko amazina ari Irahari Aline umumama w'abana batatu imana yagi abana batatu nawe nabakiriye mutose mfite abana batatu kakoze ukoreye imbere cyane umwana w'imfura afite imyaka 9 umukurikira afite imyaka 6 undi ukurikiraho afite amezi 10 ubwo uri kumva rero ncesha kangwe iyo jambo sugo bityo umwana twari kwatangira kurikoresha kugira ngo barikoreshe ku bantu bakuze cyane oya nanjye ndakuze ncesha kangwe ibyo bivuze no gukura okay yego tugari kaze gose nacyo murakoze kimwe cyatse kuvugaho kuvuga uko imana yagiye itugirira neza kuva mu bwana kugeza aya masaha imana yabanye natwe itugirira neza irwana urugamba kuva mu bwana nakuze bambwira ko mama ntawe uhari ngewe nzi ko nkuze ngomba korerwa n'ababyeyi nsanga mama ntawe uhari wakuriye he umuvuka mu bana bangahe tuvumvuka mu bana batanu ni ngewe hagati ubwo nkuze nsanga ko mama ntawe uhari dutangira guteseka mu buzima aho ngaho wakuriye ubakubwira ko mama ntawe uhari bakubwiraga ko ari kwande wawe cyangwa ni kuki cyawe wakuriye mu buhe buryo nahakuriye ko bambwira ko mama ntawe uhari yitabye imana bo bakubwiye nyine ko bagufashe bitwaje iki bambwiye ko bamfashe ko nari mbuze uwandera se nanga ni mu buzima bubi kuko natungwaga no kuba nagenda nka tugatoragura ku muhanda akaba ariho umuntu abaho abo bari bagufashe ntacyo mwapfanaga cyangwa ntacyo twapfanaga ni nk'inshuti gutyo ese nta nubwo yari inshuti zo mu rugo ngaza mfate ngo kuko yigeza kundana nabo mu rugo oya ahubwo nuko yabonye umubabaro wanjye nukomeze aramfata arandera akimara kumfata arandera nkomeza muri ubwo buzima ariko Imana ibana nanjye ibana nanjye mu buzima butandukanye irandengera ndayibona uwo muntu wajya kumfata tumarana imyaka 6 turangije kumarana imyaka 6 nibwo nari ngize imyaka 16 Ufashe ufite imyaka 10 yamfashe mfite imyaka 10 mbere y'uko gufata inyo myaka 10 wayimaze uba hanze nta hantu wagira guba iyo myaka 10 yamfashe mba hanze tugenda dutoragura nk'ibyo ku muhanda akaba ari byo bidutunga twaba tutabitoraguye tugakubitana n'ikibazo cy'inzara ariko Imana yo mu ijuru ntabwo yigeze yemera ko inzara itwica nubwo twaburaraga se nanga tukabwirirwa niyo twamaraga iminsi 3 Imana yaduhaga inkomezi ikatugirira neza ntitwicwe n'inzara muri iyo myaka ntari najya kuri uwo nguwo rero Imana yajya kubigenza neza ikimara kubigenza neza twaragendaga tukajya nko mu murima w'umuntu akaba ariho tujya gufata tukibayo kugira ngo tubeho noneho tugeze aho tutsezeganwa mu miryango zo kwa mama no kwa papa bakaza batubwira ngo uwo twari tugire icyo dupfana yarapfuye mwe ntabwo tugira icyo dupfana namwe
turavuga tutsimana nta wundi twishingikirijeho bavuze kuri sewe impfubye kandi ukaba umugabo wapfakazi abari wowe uturengera uko bwije nuko bukeye mana ntago yigeze duterana na rero yaraturinze mu kwiba ntiyigeze iduterana nangase ngidutererane ahubwo yabanye natwe ikazi tugirira neza muri ibyo byose ubwo rero niho twanaje kugeraho mu bana batanu uwo mu mama aza kumfata ajye kumfata njya kubayo ngiye kubayo arandera ndakura maze gukura nibwo nagize imyaka 16 ngize imyaka 16 nza gukundwa n'abasore noneho ngiye gukundwa nabo naravugaga nayo nariyemeje ndavuga ngo mana buzima nahuye nabwo ntago cyaka kugira ngo ngere mu rushako ndi umwana mutoya ahubwo nzashaka ndi umwana ufite 25 kubera ko Imana yishatse kukwigisha ishuri ntago ibanza yareba kuri ibyo byose uko watekereje ahubwo yo mu miteguro yayo yiratekereza kavuga tuko nabipanze byanga byakundi ishuri ugomba kugira gute kuryiga noneho naje kubana n'umusore tumaranye icyumweru tumaze kumarana icyumweru ngiye mubwira ko ntari uwo gushaka muri iki gihe ahubwo ngomba gushaka mfite imyaka 25 kandi nkazagendera mu muco Imana yemera ntagaruko byagenze ntagaruko byagenze ko nabitekerezaga we yabonaga ko mwanze aragenda ashaka abandi basore baza kunterura barangije kunterura cigera muri urugo rugo icyo giye se baguterura aho waruri bari babizi kugiye aho narindi ntago bari babizi kuko bari bantumye mu centre bajye kubimenya bukeye kuvuga ngo ngo yaguteruye mwahuriye mu centre ariko kumwe n'abandi basore baguteruye bate wagiye ute ari kumwe n'abandi basore gari bwije ari nka saa 12 ngiye kubona mona aransuhuje ngira ngo ni kwa kundi bisanzwe nyine ndahita ngenda ngiye kubona mugiye ndi kumusezera ngo uyu munsi ntago uducika kabaza mahanga ataba abo bateruye ntago twigera tugira gute tubegera ngo ntago tugiye kukuzira ubwo rero Imana yo mwijuru icyo nyishimira ntago yigeze intererana muri byo byose kigera muri urwo rugo rwari urugo basekuru ese na ba mama we bigeze gukoreraho za nyabingi nubwo bari barabitaye ntago bigeze bagira gute babireka bazanza kurwanda urugamba rwo kuvuga ngo yazanye umukobwa badashaka bamubwira ko iwabo batura abantu ko batazana abo batatuye ahubwo bazana abo bagize gute batuye ngwana n'iryo shuri ariko nkavuga ngo mana yo mwijuru undengere kuko nta ruhare nigeze ngira gute mbigeramo Imana iza kundwanira rero imbera ku rugamba irangije kumbera ku rugamba noneho irangije inkorera ibintu ntazigera nibagirwa muri uko kumpahana kose Imana yabanye nanjye baza kumva ko ngiye guhura n'ikibazo cyo kutabyara kimara nagezeyo mara umwaka ntabyaye bavuga ko yazanye indaya ati yuzanye indaya ubone ntago wigera ubyara ahubwo yazanye indaya yanyereye niyo mpamvu utagize gute atabyara kubera uretse imiryango yagufataga gutyo wowe n'umugabo wamaze kukujyana kujyanye mu bwo buryo ukagera n'umuryango ntikwishimire umugabo we mwari mubanye mute twari tubanye neza twari dufatikanyije muri icyo gihe kuko ntago nari maze igihe cyane nyine urukumva cyari igihe cy'abageni umugeni ntago yapfa guhita ashwana n'umugabo ako kanya ubwo bikigenda gutyo Imana icyo kubana manje bakinsezegana gutyo nibwo nahise mfata inzira yo gusenga ndangije gufata inzira yo gusenga Imana ikavugana nanjye ibintu byinshi kambwira ngo dore nubwo bashatse ngo ute kubyara iki ni igihe cyo kugira ngo bamenye ko ari Imana wagize gute wakoreshe Imana yo mwijuru rero nkimara uwo mwaka igihe mama wacu kwabanaga se nangaba nabo bamangije kundera
igihe uwo twabanaga yaravuze ati mwana wanjye ntago nakwemera ko umara uyu mwaka wose utabyara ahubwo nge mfite mabukwe nawe ukorera Nyabingi twajyanayo ukamuhereza ibihumbi bibiri akagira gute akaguhereza urubyara ndavuga ngo ntago nge nkwiye kujya aho ngaho niba ari Imana nakoreye impereza iki urubyaro eh nizera Imana rero Imana yo mwijuru nciyizera gutyo naranangije ndagenda njya ku Karago n'Imana koko wemeye ko najya mu bigirwa mana wari umunsi wo gutabarwa rero Imana yo mwijuru nciyibwira gutyo irambira ngo dore ninjuje kugutabara kuko ndi witeka Imana nyiringa byira gutyo nibwo nagiye gusenga njye kubona mbona umukozi wayo araje arangije kuza nibwo ubuhanuzi bwamukiyemo Imana yambwira ngo dore nubwo bakoze ibinibi bagakora ibinibi hari uko mbigenjeje mbisezeho iherezo Imana kirangiza kumbwira ngo hari iki koze irambwira akomeza akubwira ngo nubwo bakoze ibinibi yakubwira ari ibiki bakoze ni bande bari babikoze eh yambwiraga ko baje nyine inzu bayiroze rangije kumbwira ko inzu bayiroze ariko nanje inzu kubera ko nari narageze hari igikoni babagamo ari cyombamo tugeze mu gihe cyo gutaha inzu ago ba papa wiwe baravuga ngo inzu yo bayitashe ngo bamanza bateramo imiti gako umuntu agomba gutaha inzu hari uko bashize imiti mu miryango ese no mu nzu no mu cyumba noneho ya cyagiye cyo gushirizo miti ngiye kubera ko narinda umwana mutoya ntazi ukuntu ibintu bimeze naho gushira wa muti mu byumba ese nanga musi y'igitanda ni wowe gutuma ngira icyo kibazo cyo kugira gute cyo kutabyara nahuraga n'ikibazo gikomeye najyaga mu gihe cyo kujya mu kwezi ngahura n'ikibazo ukagira nahantu bambagiye ndavuga nti wajyaga mu kwezi ka nkagira ikibazo gikomeye nagira no muri wese none ha akaba bajya no gufata umuntu ati n'umuntu wagize wenda ari gukuramo inda ariko Imana yo mwijuru iza kubana nanjye irambwira ngo nubwo ubu muti se bashiraga ngo muti bashiraga mu muryango nimba waritegerezaga nubwo umwana utazi ibyo bari gukora ariko warurebaga ari umuti meze ute yari umuti bawushyiragamo gute yari umuti w'ibishaka nyine bagenda bawuterera ku miryango ariko uwo nguwo kushira muntu za mu byumba musi y'igitanda yarawunyihereye ati yo bagiye gutaha inzu twebwe mu rugo rwacu bamanza bashyira musi y'igitanda uduti none haratumpereza ndagenda ndushiraho none aho ngiye kudushiraho arambira ngo ahura dushira ushinge hagati arangije kubimbwira gutyo ndagenda ndabikora ndangije kubikora ndavuga noneho ndangije kubikora ubwo noneho nibwo nakomeje mu nzira zo gusenga ngiye mu nzira zo gusenga Imana arambwira ngo dore wa muti wahawe wo gushira mu nzu musi y'igitanda niwe wakugize gutyo barahiye ko utazigera ubyarira mu rugo rwabo ariko genda ufate wa muti baguhaye wo gushira musi y'igitanda ubukuremo icyo giye mwari mumaranye imyaka ingahe mu bana twari tumaranye umwaka ni mwari mumaranye imyaka yageza rwose nganize wivuye muzi umenye ko turi kuganira n'abandi benshi barabyumva ariko umve kuri kunganiriza mwari mumaze umwaka mu bana ujya gusenga barakubwira ati bya bintu baguhaye buryo bakize mu gitanda wijyaniye nibyo bituma utabyara hanyuma bigenda bite nkije kubikuramo yari tariki imwe z'ukwa mbere ngiye kubikuramo Imana yo mwijuru nkuko yavuze ngo igiye kurwana urugamba kirangiza kubikuramo itariki ya mbere z'ukwa 12 nibwo nagiye kumva numva ko natwite noneho Imana yo mwijuru ndategereza ndikanga navuga nti ntago bishoboka Imana yo mwijuriza kundwanira urugamba niko ko mbona amazame amezi abiri atatu mbona arashize ane mbona arashize igihe cyo kujya kwipimisha kiragera Imana ibana nanjye yarangije kubana nanjye noneho nibwo nagiye kurota inzozi ngube maso kuko inda wari utwite Satani agambiriye kuyitwara niko ko uko Satani yabigambiriye nuko Imana yari bifitemo umugambi hari ishuri yari ishaka kunyigisha yanda nkuko inzozi na zirose nagiye igihe cyarageze cyo kujya kubyara
koko nkuko satani yari yabigambiriye igihe kigeze cyo kubyara nagiye ku bitaro ariko ndamubwira nti genda ubwire mama wawe aze tujyane ku bitaro rangije kujya kumubwira tukigera ku bitaro igihe abaganga baba bari kukubarira isaha zo kuvuga ngo iyi saha niyo urabyara nibwo yamamagaye ati none ko bakubwiye ngo iyi saha niyo urabyara bakubwiye ko rabyara isaha zinga n'ikindi ndabwira nti barambwiye ngo sasa turaba wabyaye ati noneho ubwo bakubwiye ngo raba wabyaye fata ututi utunwe niho inda yawe irabohoka sasa koko bavuze ngo ariyo ko kukubwira ati fata umutunwe yari umutumeze ute yari umuti w'ibyatsi yari ubijyana ibintu n'ibisanzwe yari umutumeze w'ibyatsi nuko nyiwufata yaguhaye se ni cyatsi yaguhereje cyangwa wari uvuguse ibyatsi byari bivuguse kimara kubifata ndabinywa yarangiza kubifata hagishira nk'iminota nk'itanu muganga barampamagaye ati ngwino tubonye isaha twavuze wari urabyarira utazibyariye noneho nkihagera arambwira ati atayowe usenge nawe ubwawe urokoke amahoro ati ngiye mbonye munda yawe umwana yarangije kugupfira munda atari ko hari umuntu waguhaye ibiti kubera ko yari yambwiye ngo mpakane ngo ntinemere ko hari umuntu wabimpaye imana yo mwijuru kubera ko yari mfiteho umugambi ntinabivuga ndangije ntabivuze ubwo baba baranyohereje mu bitaro bya Ruhengeri bakangisohoka arambwira ngo mbese bakubwiye ngo iki ndavuga ni barambwiye ko umwana arangije kupfira munda ati na barambwiye ko nange ngomba gusenga nkarokoka amahoro ntugiye se umugabo we yari namwe muri kumwe kwa muganga nawe twari turi kumwe yari yamenye se ko mama we yaguhaye uwo muti ntago yari yabimenye ntabyo wari wakamubwiye ntabyo nari nakamubwiye kuko yari yavuze ngo ntagira umuntu mbibwira nuko ubwayo masaha bakimbyira ngo umwana wangije kumfira mu nda nawe nkirangiza kubimubwira arambwira ngo awa navuze kuzagira amahoro ntagihari muri uru rugo ndarira n'icyo yabikubwiye niko yambwiye ndarirangira gahinda ko mu mutima yabikubwiye icyo giye mukiri kwa muganga tukiri kwa muganga ngira gahinda ko mu mutima ndavuga nti se mana nakoze iki ariko umuririnzi yarembye ngo icyo uzaba cyo ntaho kija icyo uzaba cyo muragendana kubera ko icyo nzaba cyo ntaho kija imana yabanye nanjye nkigera mu bitaro bya Ruhengeri imana iza kubana nanjye abaganga dufatikanya gusenga imana irandengera ndayibona umwana uko yarapfiriye mu nda bamukuruza ibyuma barangije kumukuruza ibyuma mbona umwana amvuye mu nda amahoro nsigara amahoro iza kubigenza neza kuko yari yaravuze ngo izabana nanjye noneho mu kubana nanjye nkirangiza kuva kuseta amahoro hari uko natashe mu rugo mara amezi atanu ntongeye gutwita indi nda ariko kubera gusenga Imana arambwira ngo dore bashatse ngo muri urwo rugo ntuzigere ugirayo umuryango na rimwe kubera ko bashatse ngo urugo uzaruvemo ariko nubwo babishatse ninje uzaguhereza urubyaro Imana irandengera ndayibona himara amezi atanu mbangize yindi nda y'uwo mwana w'imfura buryo umwana w'imfura ntagari uwo ntagahagaze ahubwo we yaragiye ubu kiba mfite umwana w'imyaka icumi Imana yo mwijuru rero iza kubigenza neza muri ayo amezi atanu nza kugira inda njye kugira inda Imana nk'uko yavuze ngo izampereza umwana amezi icyenda barashize ngira umwana ndamubyara bitagarukiye aho rero njye kumubyara akimara kugira amezi umunane nkubitana n'uburwayi nangije gukubitana n'uburwayi yanzu ntinayigiriramo amahoro nkaza ndara hanze nagera mu nzu nkumva mbaye umusazi ariko Imana yo mu ijuru indindira aho hanze ndahaba ndangije kuhaba nibwo na aho banshiraga niho bansangaga aho hanze niho nararaga nkahirirwa noneho namara kuhirirwa uje kunsura wese akansanga aho hanze kuko inzu ntinayigeragamo nibwo igihe cy'imvura cyaje kuba imvura irazinyagirira hanze rangije kunyagirira hanze niyo mpamvu navuze ngo icyo uzaba cyo ntaho kija icyo uzaba cyo muragendana noneho ikinyagirira hanze nibwo batabaje amahanga atuma umuntu apfiriye hano bakigera mu rugo
rugo bajya kutabaza imiryango baje gutabaza kwa mabukwe ati umuntu arapfuye ati ntago tuzi ko umuntu arwaye umwana umugabo yari yamufashe wameze umunane yamujyanyeyo aribo bamusigarana yamujyanye kwa nyokobuke ariyo yamujyanye noneho ubwo bije kubaho ngaho imana yo mwishuru irandengera n'ingobyi yo bahekagamo niyo yabaga baragenda barabwira ati niba muzi ko umurwayi atarwaye twebwe tubonye karwaye ni muzana ngo byitumuheke bose umwana yari kwa nyokobuke yarakubwiye ngo nta maru uzagira ntabwo wari ufite bwo kumwana ari hari kubarizwa ko wenda bamuroga cyangwa bakamwica gahunda bari barateguye ico nico gihe batangiye ibintu byo kumpeza umugabo umugabo atangira kuza kundana nabo nibwo yatangiye kunyanga atangiye kunyanga nararwaraga nkaburu wampereza amazi nkaburu wampereza ibyo kurya inzara ikanyukiraho ngaho muri ubwo burwayi ariko hari umukecuru twari duturanye akaza arareba ukuntu inzara igiye kunyica akanzanira uturyo namara kurya ubundi bwo nkongera ngakubitana n'ubwo burwayi nose umugabo we ntacyo yagufashaga yabaga ari mu biki ku buryo uyifashaga ibintu byose cyangwa abahangayika gutyo umugabo byagendaga bite ku buryo mutambuga mu kumwe nyine ngo mu ngubumwe umugabo ntago ntacyo yamfashaga nahura nakubitaka uko kose nakubitikaga ntacyo ari kumfasha noneho kuberako ari umugambi bari barateguye kumva ko bamumpoza ntitubane kugeza igihe nzavira muri urwo rugo nta kintu yigeraga agiraga gute amfasha yarazaga yarasakira akaryama bakamuhereza ibyo kurya akarya akaza akaryama n'umwana mutoya akamuzana umwana konka gacya mu gitondo akongera akagira gute akamusubizayo ico gihe rero imvura iza kunyagirira aho ngaho bagitabaza izo miryango zose y'imanizo iyo ngobyo yo kumpekamo bahise batabaza mu rugo kuko nubwo umubyeyi w'umudamu yagiye ariko twasigaranye papa baba baramuhamagaye ati umwana wawe afiriye hano none wareba ukuntu wabigenza ukaza ugafata umwana wawe ukareba uburyo wamuvuza mwari musigaranye papa mbese none icyo gihe mujya hanze mujya mu buzima bwo kubaho wenda mu sinzi nagiye kuvuga ikinyarwanda kibi ngo mutoragura cyangwa se mubaho nabi papa wiye bagaho icyo gihe nzi ko njye ababyeyi bose bari bagiye burya bafite papa wawe papa yari ahari ariko papa akimara mama akimara kugenda yahise azana undi mugore nangije kuzana undi mugore rero baragenda barabana ntiyongera kutwitaho aravuga ati ngiyewe nababajwe na nyoko naho mwebwe ntacyo bugize gute ntacyo mumbwije nababajwe n'umugore wanje wagiye narishakiye naho mwebwe ntacyo mugize gute ntacyo mumbwiye ubwo rero dutangira guteseka muri ubwo buzima bumeze gutyo nuko rero bakimuhamagara ati mwana meze nabe byagenze bite yarahageze bakimuhamagara yarahageze akimara kuhagera arira amarira menshi ati mwana wanjye ni wowe wabaye gutyo kuko ntago yaraheruka kumbona kuko nari mpimaga ibiro bangejeje kwa muganga basanga ndi gupima ibiro 30 kandi ubundi ndi umukobwa narapimaga ibiro 70 kumva kubera ko nubwo nari ndi umwana mfite imyaka 16 rukumva ibiro 70 byari biri byinshi ubwo rero aramfata anshyira mu mugongo aragenda ajya kumvuza rangije kujya kumvuza umugabo nibwo yumvishije ko nakize rangije kumva ko nakize araza asaba papa imbabazi nanjye nsaba imbabazi icyo byajya kukuvuza wahise ujya niwe aho yabaga papa nahise njya iwe aho yabaga hasanga mukaso aho habaye ute ntacyo namushinja yamfashe neza nka mama wacu ntabyo yaryaga nganyime uko imbaraga ze zingana yaramfashaga noneho ubwo rero umugabo aza gusaba papa imbabazi aza gusaba imbabazi arangije kujya kumusaba imbabazi aza gusaba imbabazi cyangwa umuntu nibura mu muryango we mama we cyangwa mushiki wamuherekeje cyangwa wamuherekeje niwe wenyine kubera ko yavugaga ngo nibo bagiraga gute babimwoshaga ese babimubwiraga yaje wenyine noneho aza ari kuvuga ati ngewe ntago ndongera no kumusubiza mu rugo iwacu kuko badashaka ngo uruga rubemo nibwo yavuze ati hari ahantu nabonyeho kuba anjyana mu murenge wa Kinyababa murenge wa Kinyababa tujyamo tumaze kuwujyamo tumarayo imyaka ibiri
nibwo muri zo myaka 2 nahise mzara umwana ukurikira uwo nguwo ufite imyaka 9 aza gusaba imbabazi yazanye wa mwana wanyu cyangwa mujya kuba uhantu mwamusigiye nyakuru oya twaramutwaye tubana nawe tumaze kubana nawe nibwo nahise nsama inda y'uwundi uwo mukobwa umukurikira ubwo tuba mu buzima bwo mu kinyababa bwo gukodesha kandi dufite inzu tubaye muri ubwo buzima Imana iza kubana natwe iragenda inkundisha abantu nsanga yabakozi b'Imana baransengera ariko Imana yarambira ngo dore nubwo bimeze bitya nubwo n'umugabo mubanye ariko hari icyo Satani we yagambiriye ko umugabo mutazagera gute mutazabana noneho bijye kugenda gutyo Imana yo mwijuru irandengera ndayibona irangije kundengera umugabo nibwo yongeye akundana na ba mama wiwe ndiyo ngiyo mu kinyababa ariko Imana irambira ngo dore nubwo bongeye gusubirana ese nubwo bongeye gufata umugambi wo kumva ko baguta ku gasozi nuko ubwo hasigaye ajye gusaba imbabazi tuba turagiye aho ngaho tumaze kuhagera Imana iza kubana nanjye ije kubana nanjye inyerekeza ku bakozi b'Imana kitwa ntinareka ibintu byo gusenga nkomeza gusenga nkomeje gusenga Imana imbwira ku rugendo ari rurerure kuri njye ubutayu kari burebure kuri njye ndemera ndakomeza ndihangana irambwira ngo dore urugendo ku mugabo ruracyari rurerure kuko Satani we yafashe umwanzuro ko ugomba gutana n'umugabo nuko ndavuga ngo mana nta wundi nishingikirijeho ni wowe wabanye nanjye mu bupfubyi igihe natoraguraga ku muhanda wabanye nanjye igihe nari ndwaye wabanye nanjye ni wowe wakundengera noneho tukiraho ngaho mu kinyababa umugabo aza kongera gukundana n'ababyeyi be nangije kongera gukundana nabo nibwo nubundi nongeye gucya muri ubwo buzima nubundi bubi ubwo naringize ngo mbaze umwaka turi kuvugana neza witurije uri amahoro nta kibazo amahoro ubwo hasigaye nubundi butayu bwo kwangwa nubundi nongera musubiramo mese wabo umugabo ntacyo bakubwiraga nibura wakora kugira ngo bagukunde ntacyo bambwiraga ari ugukunda kwawe yari uko ari kugenda yari uko nari kugenda ariko mbere yaho ngishaka abantu bazaga kuvuga ngo urugushakiyemo nabarozi bimeze gutya ariko nange twakwicana na turi kuganira bakambwira uburyo ki uburoza abantu bagenda baroga abantu uburozi ukuntu babutanga ukuntu nibande babikubwiraga kwa nyine mu rugo rwabo ba papa wabo bakanganiza ukuntu uburozi bagenda babutwara mu rwara nanga se waba wambaye nk'uyu mupira nambaye ukabutwara mu mupira warangiza ukabufite icupa ugashiramo agati noneho wabo rugusangira n'umuntu nka kwakunda abantu basangiraga ubushera se nanga ibindi bintu ukagafata nguri gutokora naho ubundi bwo uri kubaroga ndavuga nti ngiyewe ibyo ngibyo ntago nagira gute ntago nabikora ahubwo yagize umuntu wabimereza nje niwe naheraho naho kumbi bo ni nkaryagerageza nyine bari bashaka ngo bangerageze bumve ko ibyo bikorwa nagira gute nabikora kaje bibafashamo nkaza mbibafashamo ubwo rero bakirangije kubibona gutyo uretse se wowe bakoreraga ibyo ngibyo mu bandi baturanye cyangwa abandi bantu ntagumvaga bavuga ko bo bwabo babaroga abaturanye nyine bagendaga babiyembwira ariko nkanga kubyemera nkavuga ngo ikintu ntiboneye ntago ngomba kugishinja umuntu garagikora ubwo rero nange banganije gutyo niho namaze kubyemera ngenda ndabyemera kimara kubyemera gutyo ngihakana gutyo ngo umuntu abimpaye ngo nange niwe nabiha niho nakubitanya n'iryo kosi rimeze gutyo ubwo niho najye kurwara ubwo burozi n'inzu ntinze ndagira gute ntinze ndayigeramo ariko Imana yo mwijuru kuko hari cyo yavuganye nange ibana nange irandengera ngira gute irandengera ndayibona irantabana ndayibona kuko idatetereza abayisunga amanywa na nijoro hari uko yabigenjeje ndayibona rero ubwo muri ubwo buzima
tukijya aho ngaho mu Kinyababa tukimara kugerayo nibwo najye guhura n'iryo kosi nari maze umwaka wose ndi kuvugana n'umugabo neza mana arambira ngo dore nubundi barongeye barasubiranye bamuhaye ibyo kumuguhuza atari ko nzabana nawe mana yo mwijuru rero ikibimbira gutyo ndasenga koko barongera barasubirana bamaze gusubirana ubwo nibwo najye guhura n'ubwo buzima nkigerayo mpuye n'ubwo buzima kubera ko hari umudamu nagezeyo nkundana nawe anyigisha ibintu byo gucuruza none hanyigishije ibintu byo gucuruza nibwo nagiye gusanga nsanga umugabo yagiye yantaye yagiye mu gihugu cya Uganda mana ambira ngo dore n'ubwa gutaye ntagaraho birangirije ndabese icyo giye asubirana ni wabo muri mu murenge wa Kinyababa yasubiye muri yanzu mwabanaga muturanye ni wabo cyangwa n'undi yagendaga iwabo akongera akagaruka mu rugo yaragendaga akongera akagaruka niko rojya gucuruza kugira ngo ubuzima bugende neza aragutayigira muri Uganda aragenda ansiga mu buga aja mu Buganda impamvu nyamukuru se yatumye gutani hajya mu Buganda impamvu nyamukuru ntago nayimenya burya kureba mu mutima w'umuntu imana yabigeze ibanga nagiye gusanga nsanga yagiye nsanze yagiye rero nkomeza gusenga imana arambira ngo nzabana nawe mu gihugu cya Uganda nta mahoro azigera agiriramo aragarutse noneho nkomeje gusenga imana irambira ngo dore nubwo yashatse kubashatse kugira ngo agute mu ruzerero ntagaruko bigenze ahubwo njyewe kubera ko ndi imana ishobora byose nihariye nihagije ni nje ushaka kugushira ku cyumbi ni nje ushaka kugushira kuri gakondo ubwo nagiye kubona mbona hadashize igihe ntago yampamagaraga mbona arampamagaye ngiye kubona mbona mbonye ampamagaye arambira ngo ndi kugaruka ndaje ubwo yararimo arava mu Buganda yaravi Buganda yamaze igihe kingana gite yamazeyo igihe cy'umwaka arangije kuba igihe cy'umwaka ngiye kubona mbona araje amfikimara kuza ndavuga ngo umukristo ntago aba nk'umupagane ndavuga ngo ngomba kwakira umugabo kuko Imana yemeye ko ngira gute mbana nawe umugabo rero banamwakiriye arongera aragaruka akirangiza kugaruka muri cyo gihe cy'umwaka ari muri Uganda ntago mwajyaga muvugana ntago twajyaga tuvugana ariko Imana igeza iravuga ngo mushizemo umutima wo kugira ngo mwongere muvugane Yes abona duhindero kasiyo ntibabangamire ni imvura ituderanje ndi mu majyaruguru y'u Rwanda hari imvura nyinshi cyane ariko muri hangana arugeze utubwiye ikintu umugabo yaguhamagaye akava muri Uganda agarutse hanyuma rero uramwakira nuko yego yarampamagaye rero ngaragarutse avuye mu gihugu cya Uganda ndamwakira ariko ryari isezerano ry'Imana ko yari yambwiye ngo ntago nzaguta ku gasozi ahubwo nzagusubiza hehe ku cyumbi niba yasava mu Uganda agarutse hari amwe mu mahaho yagarukanye cyangwa yagiye uko yagarutse uko yagiye uko yaje ikintu yazanye ni shiringi imitware ebyiri ariko ndavuga ngo umukristo agomba kwihangana ngo imitware ebyiri z'ishiringi n'abanyarwanda ngaho 5000 n'ipantaro yari yambaye ipantaro yari yambaye uko ubwo rero ndavuga ngo kubera ko namenye Imana ntabwo ngomba kuba umupagane kanakira umugabo kuko Imana ariyo ihindura kuko ari ishobora byose kimwakira rero kubera ko Imana yaravuze ngo igiye kubana nanjye nibwo yahise mbwira ngo igihe kirageze cyo kuva hano mu murenge wa Butaro ahubwo ugomba gusubira hehe ku cumbi nibwo nahise nimuka mva i Butaro ndagisubira guturana nyoko buke oya ntabwo nigeze njya guturana nawe ahubwo nahise njya gukodesha ahantu mu mudugudu wa Kabashotsi mu murenge wa Kagogo nangije kuja kuhaba nibwo nahakodesheje kimara kwakodesha mana arambira ngo ntagara habigarukiye ahubwo harucyo njye kugukorera kubera ko nanze ko umugabo yagusiga hehe mu ruzerero ubwo nabanaga nabo bana babiri umugabo Imana yo mwijuru iza kumuhindura umutima ibigenza neza nkuko yabimbwiye nibwo twafatikanyije harakarima iwacu bari barantekesheje
ndagenda ndakagurisha tugura muri uwo mudugudu wa Kabashotsi kubera ko nana navuze ngo niba tumuri muri ubwo bushumeri nta mpamvu yo kugira ngo umugabo ajye gutura kwa sebukwe ahubwo reka ngurisha ko ngako bari barampaye tugende tugure mu mudugudu wa Kabashotsi ariko abagore mukunda abagabo ko eh nta kundi turagenda genda ndahagura nkimara kuhagura nkabona ikibanza Imana yarambiye ngo harabigiye kuza harabigiye guhombya kugira ngo nange intabariremo noneho kimara kuhagura nkimara kumbwira ngo igiye kuhombya nange intabariremo nibwo nagiye kumva numva hari umuntu wahuye n'ikibazo ahita ajya kuguri ahita gurisha uwo murima nibwo yavuze ati ndi kubaza 300 ntagari menshi nibwo nange aho ngaho bampaye wacu bahise bahagura 280 ndaza yagura bakihangurira ndaza nguraho ngaho mbasigaramo 220 turandikanwa tukirangiza kwandikanwa nibwo Imana yabanye nanje mwari muhaguze mugamije icyo gihe twari tuhaguze tugomba kuhubaka ko tugomba kuhatura ubwo rero kubera ko rya risezerano ry'Imana yarambwiye ngo ngiye kuguha gatoya ariko mura ko gatoya uzakihanganiremo kuko ariko kazatuma wagurirwa imbago Imana yo mwijuru rero iza kubigenza neza aho hantu ndahabona iza gushiramo umutima umugabo kagomba kuhubaka kimushiramo umutima kagomba kuhubaka turagenda turahubaka tukirangiza kuhubaka tuhubaka negisi y'amabatari 17 tukiyubaka amabati 17 Imana yambwira ngo dore nubwo imiryango zahazengunutse nubwo abarozi bahazengunutse ariko ni njye Uwiteka ubanye nawe twarahubatse rero tukirangiza kubaka inzu ruzura y'amabati 17 ikirangiza kuhuzura tukiyitaha kiyimaramo amezi 3 ndongera nsubira gukubitana na bwa burwayi bwari bwaramvanye kwa mabukwe noneho nkimara kubukubitana nabwo nibwo nongeye kuza ndarara hanze bukira bugaca ndi hanze inzu ntayigeramo nagera mu nzu ese naba ndyamye nkajya kubona nkabona inzoka ziraje ngasahagurika nkiruka nkava mu nzu nkiruka mugaba akavuga ati izo nzoka wehe ubona nge ntabona bimeze bite nkavuga ngo wowe mbese ntago zibona akavuga ngo nge ntago ndi kuzibona Zazaga mwahe masahe, zazaga nijoro. Zazaga nijoro, mwuryamye, wazibonaga uti. Nihona zibonaga, nkabona ziraje ku musego, nzamara kuza ku musego, nkabona ziraje zirazengunutse, hafi no kugira ngo zigire gute, zindye nibwo nahavutaga nkiguka, ngahaguruka ngahita njya hehe, hanze akaba ariho nicara, nkumva ariho mfitiyeho amahoro. Noneho muri uko kuba hanze nibwo kwese tuvu bahise bambwira inama ati wajya kuvuza umugore aravuga ati kanze ndebe uburyo bwa nareba najya kumuvuza nibwo yahise avuga ati njyewe ntabwo nemera ko tujya kumuvuza hano hantu ahubwo tujye kumuvuza kwa muganga noneho igihe banjyanye kwa muganga yahise ahamagara mama we ati umudamu bamujyanye kwa muganga noneho ikintu yajya kumugira inama nkibaho ngaho ku bitaro nibwo ibitaro byansezereye biravuga ati nta burwayi tubona ahubwo jya mu rugo ubundi usenga Imana aba ari yikurwanirira noneho nkiza mu rugo ikintu cyagiye kuhaba nagiye gusanga nsanga ibintu byose umugabo yabitwaye na matera yayitwaye n'intebe yazitwaye mbese ikintu cyose igikoresho cyose cyo mu rugo yagitwaye n'abana yabatwaye nta kindi nakoze nararize agahinda karanyica ndavuga ngo mana ni wowe nakoreye nanga ntagari wowe niba ari wowe nakoreye yari yabajyanye sehe yari yabajyanye mu miryango yabo kwa nyina mba nitabaje ubuyobozi buravuga ati kurikirana aho abo bana bari naho ibintu byawe byagize gute byagije dukurikiranye ibintu rero mu gihe nari mbifashijwemo n'ubuyobozi tugiye gusanga dusanga abana yabajyanye mu muryango wabo we yagiye mu mujyi wa Kigali nuko tukigerayo nta kindi maboko yakoze yumvishije ko ashaka kugira ngo turwane arangije ashatse kunkubita ubuyobozi barambwira ati umukubise
dusanze n'ibintu byose byabereye mu nzu twasanze inzu nta n'ikintu na kimwe mwamusigiye n'ibintu byose umugabo we yatwaye nuko yagiye ubwo biraba mushatse kugaragaza ko ari mwebwe mwagi bigizemo iki uruhare nabigaragara ko mwana akagambane mwakoze ubwo umugabo we ntago ramenye cyamujyanye Kigali se ntago namenya ikintu cyagize gute cyamujanye nuko bikimeze gutyo ngisanga ibintu yabijyanye ubuyobozi bwarambiye ati ikintu turagufasha ni baguhereza abana bawe ubane nabo muri iyo nzu numara kubana nabo ubundi bwo Imana izagukorera icyo yagize gute icyo yateguye abana turabana tukimara kubana tukigera nabwo muri iyo nzu nabwo nkomeza gukubitana n'ubwo buzima bw'uburwayi ngumbana nabo n'uburwayi inshuti zigeza aho nazo zirarambirwa n'abagabo akibereye akibereye Kigali inshuti tutavugana tutavugana inshuti nazo zirarambirwa abanyamasengesho barasenga barananirwa abapase ntago ajya kugerageza guhamagara umugabo wenda cyangwa se wabura telefone ye cyane yakwitaba na telefone icyo gihe nari mfite niyo naba nakamuhamagaye ntago nigeraga ngira ntago yigeraga gira gute ayifata ubwo abanyamasengesho bagasenga pasteur akaza kansengera yamara kunsengera ataho bigeze turarambiwe imana yo mwijuru naba ariyo yikorera iki mirimo nibitangaza pasteur akansereza ati aho bigeze ugeze naho wagera ati hariho nikirangita ikikuruta ati subo ubu umuntu yavuga ngo uri umuntu nibwo byageze aho mu rugo papa ahita afata umwanzuro aravuga ati ntago wapfira muri iyi nzu ahubwo inzu yisige numara kuyisiga uze ujye mu rugo ubundi bwo numara kuba mu rugo uze ube mu nzu mama wawe yagize gute yasize ese ni yagiye no kukubaza papa yarakufasha icyo gihe bamubwira yuko warembye aba kandi batubwiye ko ufite abandi bavandimwe abandi bavandimwe bo ntago papa yajyaga amenya ubuzima bwabo cyangwa amwe ntago mwe musangamo ubuzima bwabo ntago mwabumenyaga ntago ese bakuru banje sinanga barumuna banje eh barumuna banje ntago ubuzima bwabo ntago bwari bubi nanga se ntago bwari bugize bugoye cyane bose papa wo yarazaho bari yarazaho bari natwe tuzaho bari kubera ko ari njyewe warurembye sinanga ufite ibibazo bikomeye cyane nitagaho gutyo kugira ngo barebe ukuntu ibintu biragera gute biragenda noneho ubwo abana bakibampereza ubuyobozi bukibimpereza ngo ninge kubana nabo mu nzu narwaranye nabo n'inzara yose ndangije kurwarana nabo n'inzara yose abana n'igihe babiboneye bakaba inzara babibonye kubere kubw'inzara igihe babiboneye bose bagahita baba ibidyo byabagera mu nda bakaruka ugasanga bose bagize gute bagize ikibazo kiki c'uburwayi kubw'ibyo biryo bagize gute bariye badaheruka kubibona icyo gihe bwo byabaga bityo bageze muri yanzu papa yakubwenge garukire mwahamaze igihe kingana gite iyo nzu yo narimbagamo n'abana nubakanye n'umugabo nayimazemo igihe kingana nk'amezi atanu umugabo yaragiye yaragiye hanyuma ujya iwanyu rero kwa papa wawe hamaze igihe kingana gitana bwo umugabo yaragiye njya kwa papa mbayo noneho urugamba rukomeza kuba urugamba inzu mama yari yarasize irasenyuka imaze gusenyuka ndangije hari amabati yarahari inza nyegeka ku gihinga akaba ariyo mbamo n'abana abana niko bare bari gukura rero abakaba arimo tuza turara ku gihinga namara kuyegeka ku gihinga akaba ariyo nkingisha noneho maze kuza ndayabamo ndavuga ngo mana yo mwijuru niburi mana udutabare ariko kubera ko abana bari bari gukura bari bari kuvuga ati baravuga ati mama dushaka kugira ngo utwereke imiryango tugende turebe papa ahaba ese niba batazi nahaba bazamuhamagara bamubwira tugomba guhahira abana wagize gute wabyaye mpura muri ubwo buzima bw'ishuri rero nibwo bagezaho
mama kubera ko iyo nzu yari y'ibiti irangije gusenyuka barayigurisha barangije kuyigurisha nibwo batangiye inzu y'amabuye barayitangira bamaze kuyitangira barayubaka noneho umufundi wari uyitangiye abarayitaye noneho akimara kuyita nibwo ubuzima n'ubundi bwabaye ubuzima akimara kuyita tukaza dukingisha urugi ngaruterekamo namara kuruterekamo imvura yagwa amahoweza akahadusanga yamara kwadusanga akanyagira nabo bana yamara kunyagira tukarira marira menshi abana bakarira n'umwana nanjye nkarira avuga ngo mama niba ari wowe wavuganye nanjye uzantabare undengere ubwo buzima bumazemo igihe kingana gite ubuzima nabumazemo igihe cy'imyaka 3 aho ngaho uri aho ngaho mama we uranga kwiyonzeya mama wawe namaze imyaka 3 namaze imyaka 3 mugaba taraza ari Kigali mugaba taraza mutaranavugana tutaravugana yego dutaruke rero ubuhamya n'umubare burebure imyaka 3 irashize aho waje kwavujya hehe imyaka 3 igishira nahisemo kuvuga ngo ngomba kureba ubundi bushobozi uko nabigenza ngakorera 500 nange se 1000 nanga nkitabaza inshuti n'abavandimwe aho hantu nyagirwa bakamfasha tukahubaka bikarangira nkahaba hagize gute hameze neza ndahubakisha rero kimara kuhubakisha Imana ibana nanje ndahubaka ndangije kuhubaka ndabarandakinga ndangije gukinga ubu mpari hakinze ntago uko naterekaga mu rugi ariko ngiruteretse ubu ndi kuvugiramo Imana abakozi b'Imana bari kuza bakavugiramo imirimo n'ibitangaza Imana yakoze ibyo byose babyifashije kunyokobuke batazi ahuba umugabo ataza ahuba n'ubu ni isaha ntago bazahomba n'umugabo ntagazi ahomba nuko ashize igihe kingana gite umugabo agiye muri Kigali hasize imyaka 6 irasize imyaka 6 irashize ntabwo mujya muvugana ntabwo tujya tuvugana ariko Imana yarambiye ngo ibyo byose byabaye ntabwo byigeze bigira gute bintungura kuko hari umugambi mfite mwiza kuri wowe anariyo mpamvu yahise impumuririmbye ngo wabatinyutse ibyago byose naza kurikira umwami Yesu ngo ntacyamurekesha iyo migambi ye yo guca mu nzira ahisemo ijya mu ijuru ngo nagaza cogozwa n'incyamugongo ahubwo abazimubwira nibo bazagwa ngabanzi be ntibamugarura mu nzira hisemo ijya mu ijuru ngo mwami ujye undindisha umwuka wawe ngo mbone kuzaragwa kubahiteka uwo muririmbyi rero iramumpa Imana yo mu ijuru ibana nanjye aho ngaho tuhakorera umurimo w'Imana tuhavugira imirimo n'ibitangaza Imana yakoze Imana ingirira icyizere impa kuyikorera umurimo wayo irambwira ngo dore uko nabanye n'Abisirayeli nkabambutse inyanja itukura niko nkomeje kubana nawe nahuye n'ubuzima ngahura n'ubuzima bw'ubukene bwo kubura ibyo kurya kugeza igihe n'abana bageze aho baraza barabanyaka ariko Imana irambwira ngo dore nzabana nawe ntaguzigera wicwa n'inzara abana ninde wabakwatse icyo gihe abakwatse avuga ko abajyanye abana nyine icyo gihe cyagezaho umugabo ari kuvuga ngo agiye kuzana undi mugore yashatse basezerane ubuyobozi buravuga ngo ntabwo ugomba gusezerana n'umugore kandi ufite undi mugore ahubwo niyo wakwanga umugore wowe wafata abana wagize gute wabyaje yari yagiye muri Kigali mutavugana wamenyaga ko ibyo ashaka kuzana abandi bagore gute yavugaga ukabimenya uti hari mudugudu waho yarampamagaraga akambwira ati umugabo yafashe gahunda yo kuza gufata urupapuro rwo kugira ngo asezerane n'umugore yashatse wese ni wageraga amatsiko yo kumenya uko yavuganye nabo bantu nibura ngo wa mamagara kuri telefone mubaze ibyo ngo kubikora iki mubaze njewe naravugaga ngo ubwo uko byagenze niko byagenze kuko nishizemo ikintu cyo kwiyakira ndavuga ngo mana ibi ngibi uzunshoboza kwihangana noneho bakimpamagara gutyo ati yagiye gufata urupapuro ngo nusaba uburenganzira bw'umwana ikintu yavuze mu buyobozi yaravuze ati njewe niba abana aribo bagomba gutuma amafaranga nzanya muhereza akayafata nabazane mu miryango mama zagira gute abarera ni ukuvanga icyo giye mu rukiko none umwana muri kumwe ngo mu rukiko mwagiye mu kimaze imyaka ingahe agiye muri Kigali
Ari hashize imyaka 5. Ari hashize 5. Nejo bundi hashize. Nejo bundi hashize. Nuko imyaka 5 yarishize. Ubwo baravuga ati urukiko ravuga ati abana bamaze gukura urabona nta mwana utakikura ahari emera abana ubatange ahubwo icyuzura kurikirana uzura kurikirana ubuzima bw'abana nurangiza kubukurikirana bana ntago bazibagirwa ko uri umubyeyi wabo ntago bazibagirwa ko wababyaye ahubwo abana bafata ugire gute ubatange kugira ngo babone uburenganzira bwabo ashobora kuba wowe ushobora kubagumaho kandi nta nicyo uzagira gute uzabamarira ahubwo abana bagire gute bafate ariko byari biri mu mugambi w'Imana kuko Imana yarambiye ngo dore abana ngiye kubashakira imiryango kuko bari baragambiriye kuvuga ngo bagiye kubihakana ariko Imana yarambira ngo abana ngiye kubashakira imiryango kuko ari njyewe utanga imiryango kuko ari njye ushobora byose ninjye ubashakiye imiryango icyo nzakora cyose nikizagutungure kuko ari njye uje kukikorera kuko ndi Uwiteka Imana yari bashakiye gute rero mu rukiko babirangije gute cyangwa babyanzuye bate babyanzuye ko abana bagomba kujya mu miryango yabo bakabarera bamara kubarera ubwo bamara kubarera bakagira gute bakaza bahamagara ise akaza agira gute abafasha akabafasha iby'amashuri akabafasha mu buryo bwo kubahahira ubwo yagiye mu miryango yo kumugabo wawe yagiye mu miryango bagiye mu miryango zo kumugabo tugiye se ubwo umvaga unyuzwe ntago numvishije nyuzwe ariko Imana yarambiye ngo ngomba kunyurwa kuko imbere gatoya imbere haruko Imana yo mwijuru igomba kugira gute kubigenza ikarwana urugamba ikandengera muri byose kuko nange ubuzima narimbamo nari nemerewe kubatanga kuko naravugaga ngo none se ko ndi kuburarana n'abana nkabwirirwana n'abana nkabura se naho najya gushakira ubuzima bwabo nkabura naho nakorera bituma abana mfata umwanzuro ndavuga ngo abana reka mbahereze bemewe niyo nakumva abana bari kurya niyo nakumva abana bari amahoro batari kwicwa n'inzara ibyo nabishimira Imana reka tugerageze rero twihute kubera ndabona imvura imeze nabi naje rero nagusanganye umwana mu kandi kanya batubonye dutangiye ikiganiro waruhetse umwana w'amezi 10 kandi umugamaze imyaka 6 agiye umwana waje kumubona gute waje kongera kubona n'umugabo gute yego murakoze Imana y'umwijuru ikomeze kubahereza umugisha ubuhamya buracyari burebure cyane kandi buracyakomeje murenza ari myongo ninde wavuga iby'urukundo rw'Imana ngarurondore ndanongera arimba ngo hari ibihe Uwiteka Imana yahinduye ngo bya bihe warabihinduye mana Imana yo mwijuru irambira ngo dore hari byo nje kunyuramo kugira ngo kugirire neza ngo harisha no nje gucishamo igisubizo Imana ikibimbwira gutyo iza kundwanira urugamba ikimbwira ngo ishanije kubicishamo igisubizo nibwo yohereje umukozi wayo arambwira ngo Imana yo mwijuru igiye kuguhereza umwana w'umuhungu ndavuga ngo kuva natandukana n'umugabo sindakundana n'undi mugabo wowe urambwira ngo uwo mwana azacya muzihenzira nanga se azava muzihenzira Imana irinda ijambo ryayo ibihe n'ibihe ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo izarisohoze ni koko hari amasengesho Imana ikibimbwira gutyo nibwo yambwiye ngo nibwo navuze ngo ngiye muri nibature ku rusengero ngiye muri nibature ku rusengero kubera ko ari mu mugambi w'Imana ngisohoka mu nzu nari nsize bibiliya Imana yambwira ngo subira mu nzu ufate bibiliya ngisubira mu nzu ngo mfate bibiliya nibwo ryasezerano ry'Imana yambwiye ngo igiye kumpereza umwana w'umuhungu Imana niho yari ishatse kugira ngo girigire gute risohore bice mu nzira zabyo noneho ngisubira mu nzu ngifata bibiliya nibwo nasanze hari mu gitondo saa 12 nibwo nagiye guhura n'umuntu mpuye nawe ari we Sewuri ya mwana mpetse niwe Sewuri ya mwana ariko atandukanye na se w'abana babyaye na se w'abana kuko uwa mbere ni abana babiri noneho nibwo yahise avuga ate ugiye gusenga ndavuga ngo ngiye gusenga akimbwira ngo ugiye gusenga ndamubwira nti ngiye gusenga arambwira ati noneho nshaka kugira ngo umpe nimero yawe
duse uzuransengera nanje dufatikanye mu buryo bwo gusenga rero akiyimpereza nibwo yavuze ati nchaka kugira ngo menye mu rugo none hakimbwiye ati nchaka kugira ngo menye mu rugo ndavuga ngo nta kibazo ukimbona so asanze usanzwe umuzi cyangwa nubwa mbere ari umuntu ntago nari nsanzwe muzi nibwo bwa mbere nari ngize gute nari mubonye ariko ngeze aho ndavuga ngo mana nukubera iki ibi byose wemeye ko bigenda gutya nibwo rero imana yemeye ngo narakubwiye ngo ngiye gucisha igisubizo mu shano imana yo mwijuru rero iki bigenza gutyo akimpamagara ati nge kumenya mu rugo nibwo yaje azakumenya mu rugo turaganira tukimara kuganira tuganira turasenga turangije gusenga Imana yo mwijuru irambira ngo ninje ugiye gusohoza isezerano nagize gute navuganye nawe ndavuga ngo mana iri sezerano ryasohora gute bikigenda gutyo ubwo akigera aho ngaho turasenga tukirangiza gusenga tukirangiza kuganira no kuganira ubwo baragiye arongera ati nubundi nshaka kugira ngo nubundi nze kugusura kirangiza ndavuga nti nta kibazo ngwino nta kibazo mu rugo ni karibu akiza rero nibwo najye gusama inda yuri ya mwana mpetse none se yarajwe twisama yaraje mita inda nyigira ku bushake bwawe cyangwa yagufashe ku ngufu navuga ngo ntago ari ku ngufu hari ku bushake kuko iyo bitaza kuba ku bushake byari gusakuza n'abantu bakaza bakagira gute bagashungera kugeza izi saha niwe mubanye rero kugeza iyi saha niwe tubanye no kuvuga wa mugabo wa mbere nkuko bavugaga abana kabajyana ubu ngubu bafite undi mugore afite undi mugore kuko nanjye nkimara kubana n'uwo nguwo yari yarashatse agitwara nabo bana yari yarashatse undi mugore nge nagize ikibazo ku bantu babo mama umwana ni umuntu w'agaciro umwana ni ikintu gikomeye ku mubyeyi w'umumama cyane cyane ntagutekereza ko ibyo bintu ari bibi kuba waremeye ko abana babajyana cyangwa se ntagutekereza ko abana bawe bashobora kuzagaruka cyangwa kuba babagarura ndabitekereza kuko njewe niyo mbitekereje numva ngize agahinda n'umubabaro ariko Imana ikambwira ngo dore uko nemeye ko bavuka uko nemeye ko babaho niko nzana bakuza niko nzana abana nabo niko nzana barinda nubwo bikomeye nubwo bitoroshe ariko nzabana nabo ariko habagije Imana imbwiye ati ndakwemereye fata igihe cyo kujya gusura abana kagenda abana nkabasura habaganiza ariko Imana yarambwiye ngo igihe gikwiriye igihe bishobotse ninge ugiye kukuzanira abana ukabana nabo niba giye kubasurana na se iyo nagiye kubasura ntago tubonana kuko abana yarabafashe abashyira kwa mama wiwe nawe akomeza kuba i Kigali ujya kwa nyina wabo wisanzwe nta kibazo kandi basanga kwa nyirakuru kuko ntago yabashize kwa nyina wabo ahubwo yabashize kwa nyirakuru nyirakuru niwo babana okay murakoze cyane ubuhamya bwo ni burebure uko nabibonaga ariko ikirere murabona ko kitari kubitwemerera n'amasaha ndetse reka tukwifurije ishya n'ihirwe reka tukwifurize kuzabona undi munsi uri kumwe n'abana bawe kuko ntago ndabyara ariko nganira n'ababyaye cyangwa se inzi agaciro buri mubyeyi aho umwana nzi ko umubyeyi w'umumama aha agaciro gakomeye umwana we ndengeje ndabizi cyane reka tukwifurize kuzongera kubona uri kumwe n'abana bawe umunsi umwe igihe runaka yego niba icyo wasaba rero dukurikiye wakibasaba then ikiganiro tukagisoza yego murakoze Imana yo mwijuru ikomeza kubahereza umugisha kandi kubwo mwemeye mugategera amatwi ikiganiro twagiranye anari yo mpamvu mbifurije nsenga muri Zaburi ya 91 niyo ivuga ngo bamubwihisho bw'isumba byose azahamama igicucu
cishobora byose ndangije rero mbifurije umugisha w'Imana kandi mbasengera ngo Imana yo mwijuru izabarinde nkuko yabanye natwe nkuko yakomeje kubarinda kadusenge Imana yo mwijuru ikomeza kutwitaho Imana yo mwijuru turagushimye habwe icubahiro uri umukozi w'umuhanga uri hari uri hagije zina ryawe niri habwe icubahiro uko wahoze kera na nubu ni kuri ayiwe uhindura ibihe n'imisi zina ryawe niri habwe icubahiro hari byo waduhinduriye turakubona hari uko waturengeye turakubona hari uko wadutabaye turakubona ariko nako data watwese nabategeye amatwi iki kiganiro abari kuzabarengera hari uburwayi bwinshi wadukijije turakubona hari inzira nyinshi waciye turakubona zina ryawe niri habwe icubahiro ngaho rero data watwese mfubye nyinshi uzirengere abo gutabara ubarengere abarwayi bakize kugira ngo izina ryawe rishimwe ngaho komeza gukora imirimo n'ibitangaza kandi buri mwe wese utegeye iki kiganiro data watwese muhereze inkomezi mu mutima kandi umwe kukwiringira no kugukorera kukuru umukozi w'umuhanga ngaho komeza kutwitaho no kuturengera komeza kurengera buri mwe wese kandi data watwese ubuze ijambo wese umuvuganire waravuze ngo urise w'imfubye kandi kwa mugabo wapfakazi n'abapfakazi benshi ukomeza kubarengera mfubye nyinshi ukomeza kuzihagararaho kandi data watwese uri Imana ivugira buri mwe wese ntacyatanze uri Imana idarya ruswa nk'abana b'abantu ngaho data watwese buri mwe wese abari kumurengera kukuru umukozi w'umuhanga ngaho komeza kuduhagararaho nk'uko uri Imana komeza kudushigikira muri byose kandi data watwese kiruta byose uzaduhereza ubugingo buhoraho ikiruta byose uzaturinde kugusarisarura rije kugira ngo izina ryawe rishimwe komeza kuduhagararaho muri byose nsenze nizeye izina rya Yesu amen murakoze